Ndabashuhuje banyamakuru b'u Rwanda n'abatangazamakuru bose, nubwo mwamutitwa abanyamakuru. Tariki ya 3 y'ukwezi kwa 5 buri mwaka ni umunsi ku isi tuzirikana uburenganzira bw'itangazamakuru, gutangaza amakuru, gutanga amakuru no gushaka amakuru nk'uburenganzira bwa kiremwamuntu bwubahwa na leta z'isi yose. Muri uyu mwaka bihuriranye n'uko turiho dutegura amatora ya manda nshya, guhindura ubuyobozi muri manda nshya y'imyaka 5 iri imbere. Ni igihe rero kandi nanjye nifuza kugiramo uruhare mu gutanga bimwe mu byifuzo mu bikwiye guhinduka. Itangazamakuru nkaba nk'uko bisanzwe nifuza ko ryahabwa inkunga nakwita nkunganire, kugira ngo umurimo w'itangazamakuru mu Rwanda ukorwe koko wubahiriza amategeko awugenga. Aho bigeze abanyamakuru twemeranye ko uretse itangazamakuru rya leta, kubera ingengo leta ishyiraho ku buryo abanyamakuru bahembwa, navuga ko abanyamakuru bigenga badakora nk'abanyamakuru, batatiye umwuga wabo, kuko usanga basa n'abagurisha amakuru cyangwa se abashaka indonke mu makuru aho kugurisha ibinyamakuru. Nicyo nifuza ko abanyamakuru barushaho kongera kumenya icyo ari cyo umwuga w'itangazamakuru. Kwaka umuntu amakuru ukamuca amafaranga, uba wishe itangazamakuru. Kubona amakuru ukanga kuyatangaza ngo ni uko uyaguhaye atakwishyuye, uba wishe umwuga w'itangazamakuru. Gushaka gutanga amakuru ugasaba ko uyaha abanza kukwishyura, nawe nk'umuturage cyangwa nk'umuyobozi uba wishe itangazamakuru. Ese gutungwa n'itangazamakuru bigenda bite? Kuko ni umurimo ugomba gutunga uwukora nk'indi mirimo yose. Gutungwa n'itangazamakuru bivuga ko, ndetse ni nacyo kigaragaza ko umuntu ari umunyamakuru w'umwuga, bivuga yuko aba atunzwe n'uwo murimo we niburaho 30% by'aho akura amaramuko akaba ari muri uwo murimo, nuko aba akora itangazamakuru akagurisha igitangazamakuru. Muri iki gihe bakoresha murandasi, twavuga ko akabona za views, yenda YouTube ikamuhemba, ibintu nk'ibyo. Izo nzira ziba zemewe. Ni ryari rero umunyamakuru abona amafaranga atabicishije mu buryo bwemewe? Ni igihe abantu baguhamagaye nk'umunyamakuru bati turaguha amafaranga, tubwire, tuvugira ibintu bisebya leta cyangwa bisebya umutegetsi runaka, cyangwa se ibintu nk'ibi ngibi mu nyungu z'uwo nguwo uguha amafaranga. Aho ntabwo uba ukoze itangazamakuru, uba uriye ruswa, uba wishe umwuga w'itangazamakuru. Ahubwo wowe nk'umunyamakuru ubigenza ute? Umunyamakuru atara amakuru, birumvikana ko aca ku bayamuha, anamenyeshwa ahabaye inkuru akajyayo, bikanamusaba ndetse kwirihira amatike n'ibindi bikoresho, guhemba abakozi be yabafite, ibintu nk'ibyo. Icyo gihe rero umunyamakuru agomba kuvuga ati nintangaza iyi nkuru niki nzunguka? Abasomyi cyangwa abumva inkuru bagomba kugira uburyo bishyura ibinyamakuru basomamo amakuru yabo. Niba ibinyamakuru byandikwa bitakiriho, biri mu bimwe mu byishe umwuga w'itangazamakuru, ko byari byoroshye kugurisha no gucuruza ibinyamakuru, ubu biragoye. Nibareke kugurisha amakuru mu bundi buryo. Mu gihe rero iryo gurisha ry'ibinyamakuru ritakiriho, kandi tukaba tuzi neza ko amakuru akenewe, No gutsura uburenganzira bwo kuyatangaza no kuyatara no kuyatanga biri mu nshingano za leta. Njye nifuza ko leta yateganya uburyo bwo gutanga nkunganire ku banyamakuru b'umwuga. Bivuze ko ni ibyifuzo nshaka gushyira muri gahunda umuntu ashobora gusaba manda itaha izazirikane. Bivuze ko umunyamakuru w'umwuga agomba kugira ikigaragaza ko ari uw'umwuga koko, noneho tukaba twamufata nk'umuntu ukeneye imibereho y'ibanze ituma akora umurimo we adatatira amategeko n'amahame y'uwo mwuga. Nagereranya n'izindi mfashanyo zose zitangwa, tugafata umurimo w'itangazamakuru mu Rwanda nk'ukeneye nkunganire ya leta. Hejuru y'iyo nkunganire, umunyamakuru w'umwuga akaba afite ubushobozi bwo kubaho, kumurinda ruswa, nubwo bitamukiza, ariko nibura ibindi bindi biziyongeraho azavana yenda mu kwamamaza cyangwa se kugurisha iki gitangazamakuru cy'igihe azaba abishoboye, yabishingiraho abona ubundi bukire bw'inyongera. Iyo nkunganire rero nifuza ko yazatekerezwaho, nk'aho abanyamakuru muri iki gihe dushobora kubakenera nk'abakorerabushake. Mbifurije rero umunsi mwiza w'itangazamakuru n'uburenganzira bwo gutanga no gutara amakuru mu gihugu cyacu. Mukomeze mugire ibihe byiza.